ngo wanje gera we nisome nya message mbi cyane nisome abantu bambabarire pereka nisome ino message ngo wanje gera we wabanje ukamenya ubusambanye bwawe na nyoko uyu no mubige naje nawe sha bio big energy rero nakiri tumariye niba ariyo gutukana ntacyo ariko niba ari ikintu kizimizanye nabakebure nabakebure ababuze amagambo bari kugenda basasa umva n'utazi gutukana abimwigisha mu hari nabakebure niba koko a big energy nuka bivuga niba ashaka ko big energy ari umu ari ukubaka igihugu atari kugisenya atari kugisenya nabakebure nawe arabizi ruhande rumwe inayago nawe yanengwa kubera ko ni arabizi nyine ko aba big energy bari gutukana pe bari gutukana ese ko yafashe gutyo nanjye ntumbwire ko wambaye cya kintu cy'abapfumu Sirika nongere ngwikaze nongere kwifuriza ibihe byiza cyane wowe wakoze subscribe kuri channel ya Rwema Social Sirika nkwifurize amahoro y'Imana wowe kandi uherereye mu bihugu bitandukanye byisi harimo n'u Rwanda ndagusuje cyane nkwifurije amahoro y'Imana kuri kamera ni Brighton Sam nkibisanzwe imbere ya kamera naho mbari kumwe na Arine nyine nkuko mumubona tukaba twagarutse mu biganiro byacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi cyane niba utarakanda subscribe rero reka ngusabe kugira ngo iki kiganiro ntikize kurangira udakoze subscribe nawe wakoze subscribe ukore share hanyuma ibintu bikomeze kugenda neza kuri kamera rero ndi kumwe na Arine nubwo twagarutse muri topic ngo maze kugenda mubimenyera kwa tumaze iminsi rero twibereye muri gahunda zo mu rugo ndegera yes kwa tumaze iminsi rero Arine ari kugenda tugezaho gahunda ye uko ibiteye akora uturimo two mu rugo ndetse biranakomeje ariko uyu munsi twa twagarutse tugiye kwiganirira ku ikiganiro kiraza kwibanda ku mbese kuri reaction abantu bagiye bagaragaza muri comment ku biganiro yagiye akora ikiganiro tugiye kwibandaho ni ikiganiro twakoze tuvuga ku ba big energy aba big energy ari subiramo ngo aba big energy aba big energy niho tugiye kugaruka rero muri iki kiganiro hanyuma tukisomera na zimwe muri SMS ni SMS muri ariko sa kuki nkunda bwa SMS hanyuma tugasomana zimwe muri comment bagiye batwandikira siko bimeze niba wenda zibuze no kugurakaza cyangwa zikagushimisha ibyo ngibyo byose turaza kubibona muri iki kiganiro kandi kubivuga wagira ngo twakoze prank se ndikubivuga wagira ngo twabipanze ariko ntabwo turi buze ntabwo tuzi icyo Arine abitekerezaho niyo mpamvu tujye gukora ikiganiro uyu munsi cyangwa kano kanya Arine akatubwira icyo abivugaho ndakwakire cyane mu kiganiro umeze ute neza ngo chance ngo mu kiganiro ngiye kuzajya ngusuhuza nta bintu byo kuzavuga ngo ndakwakire ukansubiza gusa ntabwo uzajya ngusuhuza hanyuma rero twagarutse kuba big energy nawe nyine bari bakwishije ubundi mva bari banje narebye dukende nivira madamba nabakanye karenge ehe nabonye kabisa ba big energy bari barake baravuga ati uyu mukobwa harakanutse abakunda kuvuga ngo guha umuntu nyina ati reka nzi n'umukobwa tumwereke tumuhe ikigo ndabona atangiye kutuba kubangamira wabyakiriye ute niye comment wasomye ukaguca nk'intege ikanshinege ikagukanga nyine kuko uravuze ngo warasomye ngo witurekera niye comment wasomye igahita ituma ugenda gake comment narebye nkumirwa narwo rwa ngo yago ko nagaru kuvuga ngo nagenze gake ahubwo narumiwe narebye nabase ego ko mana yanjye none ndashize comment ivuga ngo niba ari ntabwo nyibuka neza ngo ndabyerekereza ngo karakaraya ngo oya ngo ngo buraya bwe na nyina reka nibyo nibukamo umuntu uvuga ngo baguhaye ngo karaga kwabwa ngo n'uburaya bwe na nyina ntabwo nibuka gusa bijyanye nanjye na mama hanyuma bituma
narebye nabwo guko none ndapfuye ndashize mitabara yabakambyihoreye kugira komeje se nta nziza ugize ubona abantu bakubwira ati komerezaho cyangwa basubiza ku kibazo guko twa twibajije ubushize twa twibajije tuvuga ati ubundi aba big energy bagizwe n'iki kandi yagwa yaragisubije sinzi niba warigeze ubona yarasubije aravuga aba big energy baribo yaravuze ngo aba big energy muri aba marayika ngo Imana yamwoherereje ngo kugira ngo bamufashe ku Rwanda ariko nara ndapfuye ubwo urabajyamo urabavamo urabajyamo kuko ubushize wari wavuze ko uri nusanga aba big energy bari bavanze n'abafana cyangwa se n'abakunzi urahita wigendera ndata nigendera warabivuze ngo uvuze ngo ngiye nzakomeza mu mfana we oya waravuze uti nusanga aba big energy aribo bantu aribo bafana urahita ubivamo hanyuma usanze aba big energy ngo ni abamarayika kandi abamarayika bava mu ijuru ubwo uraba umufana we kuba umumarayika wo ku isi ntabwo mbizi buri abamarayika ngo bavuye mu ijuru ngo Imana yohereje tubona haje n'akazuba kenshi wisuba inzobe si wowe ushaka kuba inzobe ukamugabo agiriza urumuri uryohereza ifoto gutya mu kanya ariko akazuba karaba kagiye kigarukire rero kuri comment zagaragaye mu kiganiro wakoze ubushize umbwiye ko bya byose ntekereza ko uyu munsi niba warazisomye baragutse ku mubyeyi wawe uyu munsi tugiye kujya tubavuge baragubana papa wawe yego kumva nakaze kavu nakaze kavu rwose ariko muri comment nakunze uma comment bateye umuntu bita ruranyarwa yaranshimishije yaranditse aravuga ati ese ubundi aba big energy ni cooperative itubura inyanya urumva ni y'abamotari n'abakarani aba big energy ni abantu ki nicyo kintu yabazaga ni yavuze ibintu byinshi comment ndaza kuzisoma akumusezanye vibe sinzi munsi gukora ikiganiro umaze kurya ni byiza nakazuba karaje hano hantu ni heza ndi kubona bisa neza nakazuba kakare kumurika hanyuma reka nigire mu kiganiro muri comment twakoze z'ikiganiro twakoze ntekereza ko waciyemo nk'iminsi ibiri cyangwa umwe bavuga bati Arine uje kwiterera mu mata nk'isazi uje kureba itakureba reka tuze tukwemeze kanze abantu banyihanganira ikiganiro twagikoze hera ndakibuka su yego ko cyagize na cyaranarebwe cyagize na comment nyinshi cyane zitukana comment ya mbere yavuze ngo ni big energy ahita atanga chance ya kabiri iravuga ngo iki cyana ni kizima iki cyana ni kizimara uruvuga ngo ugeze ngusomera uhita usubiza mesa uhita usubiza comment Imana kibazo pipe cyana cyangwa reka nyisome ngiye kuzanya nyisoma nk'ukuntu yanditse iki cyana ni kizimara ndi kizima nariye ugira no muri kamera yo kumusubiza uri muzima aha wa kabiri arandika ngo ubona ukwiye guseka yago ngo wirengagije ngo wirengagije ntabwo yayirangije ubona ukwiye guseka yago wirengagije iyo rwemari mbona ngo ubona ukwiye guseka yago ngo wirengagije ngaho mu rwemari ariko yago njye ntabwo namusetse urasa namusetse ntabwo se wararize mu kiganiro warimo urarira ako yarasa nandi kumuseka ako se wari urimo urarira byo ariko ahari we ntabwo reba yago ni bo babihaye ni nyine ndakeka afitanye amakimbirane n'abantu bose hariho bari muri nawe ngo nawe mugiye kuyagirana nyagirana amakimbirane nandi mfiki se nawe nziranye nabo subiza rero ngo uraseka yago wirengagije ahubwo hemari niko bavuze oke kambi twamusubize mu bintu byoroshye ibintu byose saa kwirengagiza ndagusubije okay wirengagije iki narirengagije kimwe nuko nawe hari abamuvuga nawe yego rero wirengagije iki
nirengagije ahari nza kuvuga yaka ariko se none ni kibazo mbazo uyu nguyu wavuze ngo ngo uraza guseka yago wirengeje urwe Maria yagira ngo niba tuhazi ntabwo niba tutahirengagije bigende gute nabaze kudusubiza bigende bite nyine niko tuhabwe niba ntabwo tuhirengagije bigenze bite twikomereze comment yaga narimaze kuzomera kangahera mhm onda razaravuga ngo aba big energy ashiraho aka emoji gaseka onda razarandika ngahubwe ukwiye kubanza kumenya big energy ikivuga mbere yo kwibaraguza nanjye ko nakibajeje yashize amagambo ntasoma yeah nayo nabisoma namagambo mabi oya soma saka ariho nubu oya ntago yamagambo nasoma ngiye ibyo bintu bivuga jihad bikavuga ba Jackie bikaba bakavuga ba Jay Squeeze so mi message iyo ndende uri kubona Je suis là. Big energy n'ibindi atashira utudomo nga yose na amazina y'abafana bitewe amazina y'abafana bitewe n'uwo umuntu akunda so mugabanye gukurura urwango nyisekeshwa aho uyu muntu yitwa Christine Uwingabire urayivuga hiki rero mbere ko dusoma izindi ngo tugabanye urwango twisekeshwa hano kuko yavuze ngo hari indatwa hari abashu hari ibisumizi harabandi nibagira n'aba big energy ngabo bose yasebe nabisobanura abo bose yabanje kuvuga ngo ni abafana b'umuntu ngo ni abantu ngo bajye bitwa iryo zina bitewe n'abo umuntu n'abo umuntu akunda nuvuga ngo indatwa wenda ko mbyumva naba bafanaga itsinda rya Dream Boys iri gihari abashu ubwo nabafaraho kwa gihari sibyo aba big energy nabo kwa yago ibisumizi naba kunda hip hop cyangwa se abafana Riderman barezi ko Riderman akunda kuvuga ngo isumizi ngerageje kubisobanura ati bo bose umuntu avuga kari igisumizi bitewe n'umuntu afana ati rero ubundi gusesengurira you know comment ate ati nuguvuga ngo niba uvuze ngo aba big energy ukaba ari uvuga wonyine ati ni urwango uri kubiba urwango kuko wirengagije ibisumizi n'ibiki ariko nanjye musubize aba indatwa ibisumizi ntago bigeze baza bafite umwuka umeze nk'uyu nguyu kuko aba big energy ko ijambo umu big energy wese ndi kumubonamo umuntu uri in discipline Ahantu hose uri kubasanga bari gutukana. Ukomana ko yago ari kwirinda gutukana ku ruhundi ruhande kwanga kuzamura amatiku ariko aba big energy ahubwo akambabwire muri gutuma yago atukwa ku rundi ruhande kuko muri kugenda musebye izina rya ubwo gute muri gukoresha izina rye mutukabana muri ke gukoresha izina rya yago nabi
niwe wabizanye niwe wazanye big energy mureke kurikoresha mutuka ahubwo murikoreshe muvuga ibintu bizima naho se kuza umugato ku muntu kuri nyina ukamuha bene waho bose uwitwaje ngo uri umu big energy iryo zina uri kugica kandi koko kugica yago ahubwo bari guhemukira yago yago aranasobanura guhemukira yago kandi mu mukunda mugafata ikintu akoresha izina rye yakunze yitoranyirije muko arikoresha mu magambo mabi musebye mutukaba koresha igihawe reka gukoresha big energy muri nyine muri gutuma big energy hari abantu bari kwibona nabi ko harimo indiscipline nyinshi yego kandi kuko yago anasobanura akenshi yago yagiye asobanura avuga ko aba big energy yagerageje agasobanura avuga ko ngo naba marayika ngo Imana amwohereje yego reka tubyemere ariko agasobanura ko aba big energy ngo nabagamije kubaka igihugu nagara abagamije kugisenya ariko mu bigaragara aba big energy ahubwo ntago bari kwitwa ntago bari kugendera mu mujyo ntago muri gushaka ntago muri kugenda mu mujyo yagashaka mwe muri kugenda mufite akajagari mwasaze wagira ngo sinzi wagenze ukizaba ariye mugende ne gake yago mwe kumwiciriza izina uko urabona ko na reba nk'ibi wenda nubwo hari bino comments kwanze kwisoma ariko irimo ibitusinyandagaza tekereza nk'umuntu uvuye mu rumo bigi naje se yago nibyo bintu bigisha nije kiraza kubabwira mu hano yego ntabwo ibyabigishije umwe gusebye yago yego reka twikomereze n'indi comment ariko uyu nikeza ko umuntu umusubije kuba tuvuga big energy nuko nicyo kintu kiri kuburiya cyane hano kiri kugaragara nabukuntu ibisumizi se nitwabyumvisha no se ibisumizi kwiye tubyumva biri gutukana bitukana hari comment wandika ukabona igisumizi kiranditse bavuga ngo agaki nguranuka bya bintu cyati numvisha ntago nta gisumizi kwiye twumva kivuga ibyo bintu kandi hari indirimbo King James yigeze guhimba avuga ngo nta murasta ugira ute nta murasta wangana una murasta uzimura nyine avuga ku bintu by'urukundo tu umuntu w'umurasta akwiye kumera gutyo rero n'aba big energy bakakwiye kugenda kuri iyo soko bakaba bati nta mu big energy uzimura nta mu big energy wind discipline nta mu big energy ugira urwango niba mudashaka yuko bavuga kuri yago mu kebura umuntu ariko utamututse bene kare akagenda kuko yago nongere muvugeho aba bantu ari kuzana ku macano nta muri kuzaze kuvuga ibintu byiza mweka mbyite gutyo ahubwo ari kuza avuga abandi mbese avuga ngo uwo muntu mbese nkahamagara rine nkabwira ati ari ngwino none dukora ikiganiro ukaza uvuga ngo kanaka ngukuntu yamemukiye big energy muhindura umuvuno uze kuri mbese mumenye ibyanyu reka nivuge gutyo amatiku buri iyo amatiku iyo yihoreye umuntu akakuvuga ibyo bintu ukabyirengagiza bicogoza umuntu ntabwo bikomeza kuburiya ariko niba ngo wowe yago ufitanye ikibazo na kanaka ugatuza n'undi muntu bafitanye ikibazo mukamutarama ngo nabonyezana n'abagabo barira bari kwiriza we ngo ba ngo ngabo ngo barabakoga ngo babanze ibyo bintu aba tekereza abantu ba big energy rero bagerageza bikosora twikomereze umukosora urabo na urarana nawe tuzamugarukaho reka twikomereze Christine uwingabiye turamusubije undi yaje arandika aravuga ati ngo sibyo rata kakana ngo wibagiwe ngo nako ntasobanukiwe nandisera ngo sibyo rata ngo wibagiwe n'intwarane za Knowless so natwe fans of Yago we are proud of big energy yego nta kibazo gihari ahubwo nyine uburyo bari kwitwara muri ibi bintu kandi nayo ndakeka atari ntago ariko abishaka hanyuma nekeza ko rero uyu maze gusoma ni wari ukoze replay kuri ari tumaze gusoma undi arongera arandika ngo big energy iyashoboye ngo ngira yoboye ibyo mwakwigira byose sha ubwo se ibyo muri gusobanuza ngibyo muri mu gusobanuza mutumva ni ibiki ngibyo turi gusobanuza tumva ni ibiki ngo big energy ni itsinda ry'abafana ba Yago ponda se tu okay ngiye yumva nta kintu ndenze mvuga ngo okay ubwo nibyo reka ngo hagatima niba ariko ubyemeranya na Yago nawe reka ngo hagatima undi aravuga ati
ngo as fathers as daughter ndabona bizarangira ugize ubugambo nk'ubwaso iyi ni message wari uri uyisomye yakangahe iyi ni yakagatatu yindi yari mu kindi kiganiro naga ari yego uramusubiza iki nge yingi nta kintu uzajya nkoraho cyajya nkureka wisubirize uzagira ubugambo nk'ubwa turigendanga uguvuze gushye urabyemeye kandi kabugira se oya nabye nebe gusanye umuntu werega umuntu kubona ukashaka umuntu ubundi umuntu akubona ukunashaka iyo ashatse kukubona nabi nubwo agukora neza ute ahora kubona nabi ntashobora kunyurwa nubwo amubakira inzu ashaka kukubona nabi ikivuze bwana ukinzuza arakomeza hajya niyo mvuze arakomeza nyine akakubona nabi nta kintu kiza kubona mo rero ibyo birakureba nta kindi warenzeho nta kindi namubwira kandi nawe tumuha agatima ubundi se ntabwo waba nka we nose ukamwime ngo bigende gute kuko atari bushira ntabwo ari umutima bwashira nawe ndakamuhaye hari uwahise ukora replay aravuga ayo yashyizeho utuyemoji duseka undi araza aravuga ngo ubundi bashaka hari uwaje dukanga zanuza hari uwaje dukanga rwose ngende ndamukurira inzira ku murima afite imeri nabona ntazi ukuntu isomeka yanditse ngo niba udashaka aka gacano kawe dukora anasabusikurayibe muve kuri yago n'ababigenazi muvane reka nkubwize ukuri ari niba ugiye kugusubiza ngo uzakora iki igihe kintu wamusubiza si uyu nguyu bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo abagire iyo bajya baragenda urumva ibyaje byanagera gute byanagenda subscribe akantu koroshye buri wese afite uburenganzira urabizi ni ukuri buri wese afite uburenganzira bwe bwo gukora icyo ashaka hanyuma rero ntekereza ko iyo waje kuri cano ufite ikiyikuzo mbese nta n'ikintu nirwa nasobanura nkundi nisobanura iki niba rwose ushaka kuyikora anasubscribe go ahead nta kindi kintu numva nta kindi ntabwo uri uwacu ngo nyine nakubona umuntu wumva ushaka gukora ngo uko ushaka gukora anasubscribe kubera ko twavuze yago n'ababiye energy shanagende pe ariko ntekereza ko ubundi ababiye energy mwakabaye mufite mutanga urugero rwiza izina ryamamaye cyane nyine ryamenyekanye cyane rero yago ntabwo mwaka ndamufana ariko nyine iri zina bari kurikoresha nabi narwo ari kurikoresha wenda nkuko ntabwo yago ntabwo yagarara gusobanura aravuga ngo bigi inaji ni ukubaka igihugu rero ntabwo tuzabaka igihugu turi gutukana ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka rero yago mania ntabwo ndi hano ngo nsebye ngo bigi inaji ntabwo nyisebye pe nireka reka ahubwo ibikorwa bari gukora ni byo umuntu ari kuvugaho naho bigi inaji nta kintu dutwaye na yago kuyivuga ariko bati niyubaka niyubaka igihugu ariko ibi ibitutsi byange kunde ngiye ko ndi kubibona nta kintu biri kubaka ubwo uri gusenya reka twikomereze na komite niyo nawe tumuha agatima ubu ushaka gukora anasubscribe nanjye ndagenda kuri fone yanjye reka mukubita agatima nawe turamushimiye rwose umuntu ushaka gukora anasubscribe ibyo ni ubushake bwiwe yayikora nta kibazo undi araza arandika ngo yewe disi muri gushakisha ngo muri gushakisha ubufaranga ubu nkaba ubu nk'aka karavuga iki koko ngo wari warushijije si urwema kuvuga ubusa ubusambo n'umushinyaguzi urashaka wakoze muvandi ntacyo buri wese ntekereza ko mu kiganiro ukize gukora umubyeyi aravuga ati iki ni igihe cy'uko abanga rwema bagira bate bagaragara cyangwa se bishima urumva nta muntu tujya duheza kuvuga ibyo nashaka ibyo wavuga byose nta mahitamo yawe ntabwo twakurakarira muvandi nawe reka nawe nguhe agatima warakoze kuri komenti yawe ariko iki kiganiro kirimo oya ngewe simvuze ngo umwanya watakaje ariko reka nguhaye agatima kubw'umwanya wafashe nyine ukandika kubw'umwanya nyine kugira ngo nise wowe watakaje yarakoze ngo none se ngibisumizi indatwa ngo sibara abafanara kamaze ukosore wandika ibintu bifatanyije wowe witwa Uwase Divine
wandika ibintu bifatanyije cyo ni cyambere icya kabiri negeza ko imikomenti twa nayisubije ruguru hari umugenzi wari wabyanditse ntago tuyisubira ntago yisubiramo nareka ngo hagati mu rakoze ku mwanya wawe undaraza radikara vuga ngo big energy ngo rishingiye kwivangura twabavumbuye yeah bega umuntu yanase ngo ni intera hamwe z'ubundi bwoko shuti yanjye nawe rero ibintu uvuze urishuwa yabyo wakubaza ibimenyetso wabizana ibintu rwose ntabwo ari sawa ntarukwiye kuvuga gutya kuko nabimenyetso ufite undara itakora replay kuri message kuri comment yaravuga ngo niko byumva kandi we don't care wowe uri Irene cyangwa byukusenge ngo uri Irene cyangwa byukusenge uyanditse cyangwa ni jihad ubwo nuyu nawe ubwo niko abyumva ukagenegeza ko uyu musubije ni umubege inaje hanyuma undaraza arandika aravuga araseka cyane haha noneho yago ageze ahabi ugatangiye kuvugwa n'ubukobwa utagira n'igisokozo cyo kwisokoza n'utuvuta cyo kwisiga nuko watuje nuko watuje ukabanza ukiyubaka iyi ntago gisubiza niba yugisubiza ngo ntugire igisokozo ndakigira ngo ntugire n'utuvuta cyo kwisiga niba abona nabyo azaza abingurire ariko niba nyine kabubwire wende nge ukumeze wikisobanura wowe umusubize uzaza ubingurire muvandi okay niba wende ushobora kubandisha ubushobozi abona n'abashobozi mbonemo natanze nimero yanjye azaba amafaranga nge guhira igisokozo n'amavuta yego bwayo nguko rero nge ntacyo nabivugaho kuko ntabwo imvugaho nge uzamvuga abizi bazabaze korode bazabaze korode nge uzampamagara nzamwita abanange ariko ntekereza ko hari uwakoze replay hano aravuga ngo ni ukwamamara big energy from USA yego nawe yarageze ngo uyu wari kumushakiraho hit niba urayisubiza tu izo ngubu ndini yago wenyine mvuzeho ntabwo ari yago wenyine nta hiti ndi kumushakira umushakira hiti kuri yago wabuze iyo ujya nabuze iyo ntabwo ari wenyine mvuzeho ku buryo rero nayishakiraho reka musubize ariko buri wese yemerewe kwandika icyo ashaka hano nta kintu namusubiza niko abibona hanyuma rero hari ya mesaje nakubwiraga ranyana ukagezweho arandika ngo ariko ubundi ari na nasamu big energy imariye iki abanyarwanda icyo ni ikibazo cya mbere itubura imbuto y'imyumbati itumiza ifumbire mu mahanga izana ibyororo bishya by'amatungo ibyo ni ibibazo byose ari kwibaza ivugurura ikoranabuhanga ikora amandazi menya ko nyakunda ikora amadizayina y'amazu agezweho big energy stand up for what yego aba bantu ni abantu bakunda kwiyita ngo big energy stand up bakaba kariho stand up for what nyine ubwo nyinshi ari kubaza mbese muhaguruke mujyehe mukore iki muhagurukire iki ni nka cyo kintu ari kubaza big energy imara iki abanyarwanda ari nawe uvuze ko ku ruhande rumwe big energy yemera ariko iyo imara iki abanyarwanda big energy yakumara iki kuva wayimenya nta kintu yamariye hari uwo muziranye yagize ikimarira nta n'umwe utangiye kuyirwanya bose nyine ni ukuvuga ngo bigena ni ukuvuga nyine tuvuga ngo bigena nawe urimo gucuncumuka urimo umucuncumuka mu kivunge cy'abantu nyine mu gihugu oke rero cyazi iri kwigisha ibitutsi nicyo nzi nicyo nabonye wenda ntitwavuga ko iri kwigisha ibitutsi ahubwo wenda abayirimo hari bamwe bari gutuma igaragara nabi kandi wenda big energy iyo iramuke kuko tujya twumva ngo umuryango wenda ngo witwa ngo mwese wenda umuryango ukita ngo dufashe abababaye uwo muryango
cyangwa sukita help us reka ngite gucya bafasha ibintu nk'ibyo uwo muryango iyo ufasha abantu sha abantu babona neza ariko iyo bise help us bakaza kurya amafaranga y'abantu biba bibaye ikindi kintu yuvuze help us ubwo davadi eh niboneye nurugero rw'ikintu mfashe nyine kiraho kiri bizarre iyo uvuze nk'icyo kintu davadi ese kumbi ni ba bantu bakora ibi sibyo ntekereza ko big energy rero wenda abantu bamwe nibo bari kuza bakica izina ryayo bitari bikwiye ko igaragaza ntari biryayo simbizi ko nta nikiza ndabona gihari ariko nanone iratuma tubona ikibi aho kugira ngo tubone ikiza rigamije iyo stand up turabona yari iyo stand up yarigiye kuba guhaguruka mu gakora ibyiza aba bamwe muri mwe bari gutukana ku babyeyi bagatukana ku myanya ndanga kumirwa baraza gutuma tubona big energy nabi nyine kandi koko wenda yari ifite ibindi bikorwa byiza bitagaragara tutaranabona imbere iroranyanga ikintu namusubiza nuko ntegeza ko umu big energy uwo yagiriye akamaro niwe wagusubiza ko kuri ubu ntabwo ndabona ikiza cyayo wa gatatu hanano tugeze arongera ndi banditse comment nyinshi pe unarandika vuba ngo wanjye gera we nisome ni ya message mbi cyane nisome abantu bambabarire pe reka nisome ino message ngo wanjye gera we wabanje ukamenya ubusambanyi bwawe na nyoko uyu ni mu big energy ukava kuri yago banza ubaze ngo banzu bazwe icyo usko arimo azira yaragututse pe bisome ngo wandayawe ngo ariko abasore baragowe ibaze sha mana yanjye yanditsemo ibintu by'ibitusi pe ntabwo nabisome gusa yago ni sinzi abyumve agerageza akebura abo bantu niba ari timu ashaka gufunda imufasha mu bintu runaka nageze akebure nyine nyine akebure n'abandi binjiye haraba muri kubuza kwinjira cyamuka mu bintu no kuvuga big energy kubera ko abati nimvuge big energy wenda kubitewe nuko abantu banamuzi wenda nk'umu star ushaka nawe kwinjira muri big energy bati ninangira kuvuga iri jambo big energy kandi harimo abantu bameze kuri bari gutukana reka reka ugasanga nyine bari gutangirwa n'icyo kintu ahubwo nakosora abantu nagati mugende gake mugabanye ibyo bitutsi big energy wundi bayubake byanyanje umva tuzayishimira kabisa ndumva kabisa icyo kirasobanutse nani kintu nakongera kuko rwose ntekereza ko message zose nasomye nta ababiri nagiye babaye danje kandi yago wenda ushobora kuba n'uruhare runini atari uri kurugiramo ahubwo wenda atari kuko cyane cyo nabonye yavuze ati ababiri nagiye baherere ku isi yose rero ku isi yose ntabwo abantu bose bava ku mpande zose z'isi ngo bahure ahantu hamwe ako ku maspace bahuriraho rero niba bahuriraho yago nagerageza kibura abo bantu ari kurundanya abitanga ababiri nagiye bahira izina umuntu wese uri gujoyininga timu ya big energy nagerageze aze afite indagaciro za kirazira ntekereza ko bazizi undi araza aravuga ngo wese ushinzwe iki muko ngo big energy ngo abantu bandika komenti batazi kwandika rero nabo barangora ngo wese ushinzwe iki muko big energy kuba ubasha kubivuga ukanabivuga neza tugusabiye imigisha aba big energy ntabwo nsi yashatse kuvuga nkamwambura agatima kanjye nari naraguhaye ngo ibya big energy ngo biraza gusubirwamo mu gihe gito gusa yago ashatse ahindure ibyarimo gukina nabyo reka ngarukira ngarukira big energy twayivuzeho ngiye numvaga iki kiganiro nakomeje kugikwepa kenshi tuziganire kuri big energy mbese tubanze dushire hanze tuvuge ati aba big energy mwabibonye kuko numvaga ntashaka no gukoraho kuri izi comment twanditse urumva hari umuntu arundangaje buriya niwe warundi mu mutwe ubwo niyo mpamvu bise mvuga ngo unyikubise amazi ngo amaso yuzura kare niba atumye mvugishwa rero ariyo nandi kuvugisha wakwepaga nyine ko ukora kuri izi komenti cyangwa se iki kiganiro mbese ibyavuyemo
narabikwepaga nkanga no mu kiganiro nka kugira icyo mbivugaho kuko numvaga tuzabikorera ikiganiro cyacyo ukwacyo mbese tuvuga kuri abo bantu baba biginaje niba mutukana ku babyeyi nyamuneka ibi bintu siko yagomeza ubu niba mutukana ku mbese bitutsi bimeze gato yebyo ntiso niyo kubisoma ugatinyuka ni icyo gitutsi ugatuka umuntu ku babyeyi utamuzi kuko mubona gusa ntani na mumugiri gutuka umuntu n'icyo umufashije muri make mbere yuko ngenekereza ko umuntu najya kwandika comment ajya tekereza avuga ati ikomenti atekereza ko ku bintu bitatu avuga ati ikomenti igiye kumufasha iki iranenga nimara kumunenga imufasha iki nimara kumufasha iki wenda avuga nibyo bibiri wenda anenge namara kunenga amuhe n'inama ariko kuza utuka umuntu ntumunenze ntumushimye ntunamutse gusa nta kintu byo bitumarira rero ntekereza ko ikiganiro n'iki nashakaga ko tuganira kuri ibi tukiganira kuri Big Energy hanyuma tukanabanenga twebwe ubwacu twabanenze tunabaha n'icyo bakora twabahaye urugero ntabwo uri buze kutubwira ngo mwebwe se mwakoze iki ikiganiro kigamije kunenga aba Big Energy ngo twerekane inenge yabo hanyuma tubereke n'inzira kuko dushobora kuba tubishyira kuri Yago ku ruhande rumwe simbishyira kuri Yago kuko abantu yavuze ko aba Big Energy n'abantu ahubwo ni abamarayika baratukana Satani se nagira abamarayika Satani agira abadayimoni Yesu kuri abamarayika batukana iyo kibazo nzakibaza Yago ko avuga ko ari abamarayika ntiwambona abo bamarayika ari amarayika niwe maraya abamarayika ari gutukana kurusha abantu bari kwemera ko nyine n'umuntu ababwira ukuri abantu ariko ko banga ukuri abo bamarayika rero ba Yago bagakwiye kuza ahubwo baduhwita aribo batunenga ariko ntibaze ko abantu bari bari kunenga abamarayika kandi ngo Yago bahawe n'Imana da keka niba Imana abamarayika muhaye bari barananiranye mu ijuru ariko umenye ko hasubiye ngo ikomente abantu be batera arazizi ndangaye ko ndenaga ntago inyinshi kandi rumwe inayago nawe yanengwa kubera ko ni arabizi nyine ko aba Big Energy bari gutukana ese ko ifashe gutyo nanjye ntumbwire ko wambaye cya kintu cy'abapfumu nuko amagazi kanyinshi ntumbwire ko wambaye cya kintu cy'abapfumu ntabwo byigeze bigaragara pe ntabwo yigeze agaragara ko ari kubivuga nawe yarayishatse arakandi karu nabonye ingwe ifashe ni isha agasimba kitwa isha sinzi kandi gato bakiruka igafasheho gutya bandikaho ingingo iri kumubwira ngo ntumbwire ko wambaye cya kintu cy'abafuru rero nanjye mbonye ifashe gutyo ndavuga ati ntumbwire ko wambaye cya kintu cy'abafuru urimo uravuga kuri Yago uruhande rumwe aranengwa nawe kuko ari kubona abantu be ntago abantu bari gutukana pe bari gutukana niyo atanabiza bimenye bari gutukana rero kubona nabyo nakeneye kubivugaho abahe umurongo ngenderwaho avuga ati Big Energy tugiye gukora ibi niba ari n'igikorwa gishaka gukorwa ngakerekane ahubwo akarerekana bo bagatukana tu nawe sha iyo Big Energy rero nta kintu tumariye niba ariyo gutukana ntacyo ariko niba ari ikintu kizimizanye nabakebure ababuze amagambo bari kugenda basasa umva n'utazi gutukana aho mwigisha mu hari nabakebure niba koko a Big Energy nuko abivuga niba ashaka ko Big Energy ari ukubaka igihugu atari kugisenya nabakebure nawe arabizi ntabwo ari kuvuga ngo ndakeka arabizi nyine ko ibyo bari gukora atari byo ibitutsi biriya bitutsi nta kintu bitumariye ntabwo biri kutwubaka pe ntabwo biri kudusenya ariko witekereza nk'intambara y'aba Big Energy n'abatari aba Big Energy bahuye tekereza imbaraga zavaho ngo zo kubaka igihugu tekereza ubwo bufatanye ntazi sinzi abahanzi bo mu cyo gihugu bo muri Jamaica muri Jamaica nyine nk'uko abo umustari nayo ni umustari tukangana bya danje wenda agace kamwe nk'aka gace ugasanga acuranga indirimbo zanjye wenyine wahaca ucuranga indirimbo itari iyanjye hapfaga n'abantu
ibaza ibintu byahagurukije no kuri w'igihugu wabo bagakora inama bakabunga ariko biranga eh no kwishuri hari aya macakubira bagufata abanyeshi nyine bahoraga barwana yari inambara mbese abakera rugendo ngo bapfiragamo rero baza gusura wenda nka gace baza wenda nyina habacuranga indimbo yawe kandi aka gace bafana ngiyewe wakakwica ariko ndabona ugapfa da ndabona imvura abajya ngiye kugwa ngiye kugwa ari gusa nabi kirenikire gusa nabi reka dusoze ariko ntekereza ko ntakindi burenze kuri kucyusoreje ubwira yago nakebure ababigi na jibe bari ni ikintu cya bigi na ji yakizanye ntitukinenze ariko aba bari kukizamo bari gukigira nabi iki kinabagenera ndagushimiye rero reka nkomeze shimire nabantu mukomeje kutwereka ko mudukurikiye komeje kutwereka ko turi kumwe ndabashimiye cyane turasoje umuntu arakora subscribe ikiganiro dore kirarangiye nyamuneka nkuko mbibibutsa dutangira nkongera nkabibibutsa dusoza reka uje twumvira reka report y'ubutaha twese dufatanyije tuzasange dufite abantu 300 aba subscribe 300 mu cyumweru mubwo ni iminsi 7 dufite aba subscribe 300 tubifatanyije tubifatanyijemo namwe ni gute tubigenza nge niba narakoze subscribe ndakora share ku bantu banje hanyuma abo bantu nkozeho share mbabwire nabo bakoresha ku bandi barindwi ibyo ngibyo ibyo bizadufasha gutuma umubare wiyongera w'aba subscribe hanyuma intego y'ibihumbi 20 muri kuno kwezi tube tuyigezeho hanyuma tugire ikintu tubigenza kiri ikintu tubigenza Rwema kiri hano twajyaga duserebura buri gihumbi cy'abasabo kandi kirera kugeramo ndizera ko ibi bintu tuzabikora tuzabigeraho neza cyane reka ngushimire kandi wowe utarayikora reka nkubwire ngo iki kiganiro nkize kurangira utarakora subscribe kugira ngo ibi biganiro bikomeze kukugeraho neza icyo ubona rine yica ati twaramo neza cyane ke muri comment nago tuvuga ngo ni igitutsi nago duguza byo ngwandike ngindaya ngo iki ahubwo reba arine akeneye ubufasha bwawe Sam uri nyuma ya kamera nawe akeneye ubufasha bwawe kugira ngo dukomeze gufatanya muri iki gihe umusaza adahari nicyo kizagaragaza naza azabone ko arina tasigaye wenyine ahubwo ari kumwe n'umuryango mugare wa Real Rwema Solutions ndagushimiye rero nkwifurije ibihe byiza ukomeze kugira umunsi mwiza we uherereye hanze y'igihugu ndetse nawe uri mu gihugu cy'u Rwanda kankubwire ngo peace turabemera cyane imana ibahe umugisha